Ngaho ngwino sha. Shimama dede, shimama dede. Wallahi, wallahi, wallahi. Wowe wirebayo, barafata umugongo wawe gusa. Nuko bakuzamura. Eh. Nyashi na nyashi we. Ego. Wallahi. Fe, upima ibiro bingaho? 155. Yego ko ni fuso yigendera. Boxer ni ukubanza kuyikoresha. Utayikoresheje se wagira ngo wayibona? Ni ukujya Kongo, ni ukujya Kongo ahantu bita nuza ku isoko rya Virunga. Ubundi nkagenda nkatoranya, haba hari ibikariso by'abantu bangana uku. Ugahita ubigura se, urigera se, cyangwa uhita ufata gutyo ukagifatira rimwe ugahita ugikubitamo ukaza? Ni ukuvuga yewe Yigira ku ikariso ruganda. nambariye nko kuri iyi pantaro ikankwira, iyo ngiyo iba izankwira. Hari ibyo nsanga noneho binduta bingana nka gutya. Ugahita Nibaza ugishyiramo. iyi kariso bayidodeye inka, bayidoze bapima ko inka Oya, wenda none se hari abantu banini bakuruta? Sha, ndagaca nyine ab'abazungu, ariko apana b'abanyafurika. Abanyarwanda pe barahari. Njye nta muntu w'umunyafurika ndabona tungana nako nduta, nyine uri hejuru yanjye. Byibuze muba mungana. Njye byibuze abantu bose mbabona mbaruta. None se ibiro 155 ni byinshi? Ariko uzi ko ndusha, njye mfite 132. None se urumva utari akana? Kandi reba ukuntu ungana. 132. Reba wowe upfa basi wowe upfa kugerageza kwicara muri iyi Kwicaramo hano. muri iyi ntebe. Ngewe niyo nakihatama, niyo hajyamo akabuno, agasate k'akabuno k'inyuma, ntabwo byakunda. Hano ku ruhande ntabwo byakwemera kujyamo. Hoho, ntabwo ho byakunda. Hano Fe, ntabwo reka ze tubahe mike hanyuma mukomerezeho.